Babarire kintu ngihereho kwako ni kimwe mu bintu Davis D aherutse gukora interview. Olivier aherutse gukora interview. Davis D mu byo yavuze ko ativuza kongera kuvugana nawe. Umunyamakuru umwe yaramubaje ati umubano wawe na Shazz umeze ute? Munarubwo nifuza kongera kumubona. Ibyo bintu bivuga iki? Bintu byose nkora ntago ngendera ngo abantu. Urumva? So ndizera neza ko niba ari ikintu ashaka ko abantu bamenya ntago umuntu ya enforcinga wenda ngo mbabwire ikintu cyagenze gutegenze gutya kuko ni nkora ibintu ngendeye kuri njyewe ntago ngendera ngo abantu baramfata gute cyase barambona gute. So mu gihe nashaka kubibabwira ntago bandenganya kuko n'ubuzima bwanjye. Umanaginga gute kuba umwe mu bakobwa bavugwa neza na nabi at the same time kandi ugasanga uravugwa n'ingeri zose? Ibyo bintu bimanaginga gute basho? Kwitwa umuteramwaku wabyakiriye gute iryo jambo kuri Olivier byarabaye mu gihe live Instagram live habayemo kwirukanwa muri camp icyo kibazo wenda wakibajijwe n'abantu benshi ariko nashaka gisobanurira abantu bari kutureba wowe utekereza gute guhuza n'icyo kintu cyuko ari waramutumiye live then ejo akirukanwa? Nta kintu uri kumva mama aho ngaho. Nta kintu ndi kumva. Nta kintu uri kumva. Ku giti cyawe noneho mu mboni zawe. Olivier ararenganye ntiyarenganye. Yegereza ka mikoro gato. Abantu bawe na Olivier no uhagaze ute? Neza cyane. Sure. Olivier ejo bundi ari mu rugendo ahantu aherutse kuvuga ko mutavugana. Shazz hari abahungu benshi bifuza ko mujya mu rukundo wari wahitamo? Ingahe? Ndiyibwire. Kandi uyizi? Njyewe ngiye kugendera ku bivugwa navuga kuri underage. Still 17. Ubwo rero njyewe simbizi wowe mbwira. Niba abakobwa bacyatse bambaraga ubusa? Gasaro TV. Okay, bakunzi ba Gasaro TV ndabasuje cyane. Uwo mwumva ni kingi nk'ibisanzwe tujya dukorana ikiganiro na Shazz mumenyereye muri entertainment mu Rwanda maze kubaka izina bitewe n'uturu tumwe cyangwa utundi. Abantu bari hakurya n'abakuru rero ndabasuje kugira ngo twiganire neza. Uwo tujya kuganira ni Shazz. Shazz bimeze bite? Meze neza, umeze ute? Bien. Gracham. Cyane. You look good today. Thank you so much. Nakunze catwalk wari uranyereka, nakunze uburyo wambaye kwafe byose. Wakoze cyane. Okay, amakuru y'iminsi rero. Kuri ni meza. Wari umaze iminsi ubuze? Sibyo? Yeah. Muna wa ugiye mu tuntu twinshi. Nk'uduki Shazz. Ntabwo ari ngombwa. Tubwira barega, uzi abantu bifuza kumenya ikintu urakora muri ino minsi. Niyo mpamvu navuze ngo nzakora natwitse episodes like clips abantu ko bashaka kumenya ibintu ngo nange nkora ibintu nsanzwe nkora then I show it up. Ah, normally hari ibyo usanzwe ukora? Okay, ibyo ngibyo abantu bazayemeya. Uzi impamvu se hari posto yose gushiraho aba umuntu akubaza muri comment kwa kubundi ngo ukora iki mu buzima busanzwe? Wamuriye sini shaho? Erega buriya ibintu byose mu buzima ntabwo ari ngombwa kubivuga. Ntabwo ashatse kwita ubigaragaza byose. Okay, ntacyo ubwo twikomereza ubwenda akazi kawe bazakamenya abashaka ukamenya. Urabizi ko benshi bakunda kuvuga ngo ukora ibi ngo ukora ibi bagakwita ibi ngibi, ariko ibyo ngibyo sindi bubijyemo wenda nawe urabizi amakomenti ujya uyasoma. Twigendere, umbabarire ikintu ngihereho kwako ni kimwe mu bintu Davis D aherutse gukora interview. Olivier aherutse gukora interview. Davis D mu byo yavuze ko ativuza kongera kuvugana nawe. Umunyamakuru umwe yaramubaje ati umubano wawe na Shazz umeze ute? Munarubwo nifuza kongera kumubona. Ibyo bintu bivuga iki? Ntacyo nabivugaho. Ntacyo nabivugaho. Ariko ni umuntu bizwi ko wenda mwabaye inshuti ariko hakaba hari icyema ku kantu. Umva buri wese aba yifuza kumenya mu by'ukuri ibyo bintu byawe byaraje? Ntabwo mbizi. Simbizi. Shazz gira icyo bitubwira kuko umva nawe. Ntabwo navugaho, urumva ni nawe ubimbwiye, sinari mbizi. Nasi iyo interview yakoze ko... Nari nigeze ndeba pe. Sure. Ni ukuri kw'Imana. Okay, noneho perspective zawe? Nazo ntacyo nabivugaho.
nacyo ndumva nacyo kubivugaho mfite. Okay, none wowe umubano wawe na Davis D na Kevin Kade uhagaze gute basi? Ni ibisanzwe. Good how? Nyine abantu bajura kubera ibisanzwe gute? Abantu rega ngiye kambanze mubwire. Bintu byose nkora nago ngendera ngo abantu. Urumva? So ndizera neza ko niba ari ikintu ashaka abantu bamenya. Nago umuntu ya enforcing awe nago mbabwire ikintu cyagenze gutegenze gutya. Kuko ni nkora ibintu ngendeye kuri njyewe nago ngendera ngo abantu baramfata gute cyase barambona gute. So mugihe nashaka kubibabwira nago bandenganya kuko n'ubuzima bwanjye. Ako umenya wari wamenye ko umaze kuba umwe mu bastari baba bakeneye gukurikiranwa umunsi ku munsi ibyo bakora. Bagiye bankurikirana ku mbuga nkoranyambaga zanjye. I'm always updated. Yeah. Uzashaka kuganira nanjye shazanshake tuzaganira. Umanaginga gute kuba uri umwe mu bakobwa bavugwa neza na nabi at the same time kandi ugasanga uravugwa n'ingeri zose ibyo bintu bimanaginga gute basi wowe? Akoze cyane. Nk'uko ubizi mu buzima baho ups and downs. So uko ubizi neza ko ari uko bimeze nabyo niko bifata. Kuvugwa nabi no kuvuga neza ni ibintu bigomba kuba, ni expectations ugomba kugira. So njye nta kintu kibi ntangaruka mbibingeraho. Because I expect that niko ubuzima bumeze. Nago aho uri mu bintu byiza cyangwa se uvugwa neza. Shazz, ntago ndi butinye kukubaza iki kibazo kuko ni ibintu byavuzwe ahantu hose. Kwitwa umuteramwaku wabyakiriye gute iryo jambo? Nabyakiriye nk'abandi ko babyakiriye. Nanjye ndabyibaza. Nanjye mba ndi kubyibaza. Wibaza impamvu bavuga ko utera umwaku? Bandi kuyibaza, bandi kuyishakisha. Okay, turahita tugendaho. Twaza tukijya icyo kibazo ni hutirenda kuri Olivier byarabaye mugiye live Instagram live habayemo kwirukanwa muri camp icyo kibazo wenda wakibajijwe n'abantu benshi ariko nashaka no gisobanurira abantu bari kutureba wowe utekereza gute guhuza n'icyo kintu cyuko ari waramutumiye live then ejo akirukanwa kandi bamuziza iyo live mwari muri bo wese subyumva. Nakintu uri kumva mo aho ngaho. Nakintu ndi kumva. Nakintu uri kumva. Mwapi. Nanjye ntacyo numva. Come on, ntabwo se ndi. Nakintu ndi kumva nanjye. Sure. Niba nawe ureba ukumva nakintu uri kumva mu bintu wumvise cyangwa se warebye. Nanjye ntakintu mba ndi kumva. Njyewe, iyo ndumvise sengura. Mbona nyine Shazz yashatse kuvugana n'inshuti ye bisanzwe. Olivier yashatse kuvugana n'inshuti ye. Ariko noneho abayobozi. Wenda ntibabyishimira wowe ku ruhande rwawe. Si wabisubije se nyine wasubije already none se uri kumba. Ibice ku ruhande Shazz. Oya uri kumbaza wahise unabasubiza. Oya. Si umbwiye se uko ubyumva. Uko ubyumva ni uko nanjye mbyumva. Utabeshye? Njye ntago nyambeshye. Ubivuze neza cyane. Wowe wenda nk'abakinnyi benshi mushobora kuba muziranye bamwe na bamwe n'urugero. Bakubwiye gute nyuma bamwe muri bo simvuze ngo amazina ariko bamwe muri bo bakubwiye ko bakiriye kiriya kintu gute bo? Okay, ikintu bavuze ko ari ni uko isi iteye ni imyumvire y'abantu itandukanye. Nta kindi warenza ku giti cyawe noneho mu mbone zawe. Olivier yararenganye ntiyarenganye? Yegereza akamikoro gato. Erega sinzi impamvu ushaka ibi bintu kubijyana kure. Ukuri nawe urakuzi. Rero ndamutse mvuze ngo ntabwo arengana mwese muzi ukuri muzi ko arengana. Rero wowe uri gushakisha kuvuga ngo murarengana cyangwa ntarengana kandi ubwawe wabivuze. Uhuye n'umutoza Mashami Vincent wamubwira iki? Uramuzi Mashami? Umutoza w'ikipe y'igihugu wamubwira iki muhuye? Ndamwibutse atoza neza cyane. He's a good coach. Muhuye wamubwira ijambo rimwe wamubwira? Namubwira urakoze gutoza ikipe yacu. Nuse si cyakora? Bibaye ngombwa ko muvugana ku kibazo cya Olivier Kwizera. Ntitwakivuga nawe gute se? Nyine wowe nk'umuntu urumva uri muri izo speculations. Urumva si ushinzwe kubibaza. Si ushinzwe kubikurikirana. Ko babishinzwe aribo babimbaza. Ako niwe mutoza w'ikipe kandi ikipe Olivier yararimo. Twatabimbajije se?
Ko atabimbajije. Ubwo nyine wowe tubwire. Nanjye simbizi bavuye ndatambaje. Cyase tunahuye sinzi. Sinakubaza ko hari impamvu yabimbaza kuko ukura arakuza. Wowe wamubaza iki noneho? Njye nacyo kumaza mfite. Njye ni ukumushimira gusa atoza amavubi kipe yacu dukunda. Okay, nubi ni hahandi ndahita nkomereza aho tu umubano wawe na Olivier no uhagaze ute? Neza cyane. Sure. Olivier jo bundi ari mu rugendo ahantu aherutse kuvuga ko mutavugana. Okay, niba ruko yavuze buri muntu wese nyine agira uko avuga ibintu cyangwa se uko abireba. Yaravuze ati nubundi twagiye kuri live tuvuganye nka kabiri cyangwa gatatu nisanga muri la situation tu. Ubwo nuko bimeze. Nacyo narenza. Nyuma yaho ntawo ndi mu bana. Ubuse mubwire ngo iki ko wambajije nagusubije. So niba nawe waramubajije akagusubiza, ubabaje abantu babiri batandukanye. Bahurira ku kintu kimwe. Rero nago wa combining answers zose ngo usange ihuje wenda. Shazz, hari abahungu benshi bifuza ko mujya mu rukundo, wari wahitamo? Ibyo bintu mberuka kera. Kujya mu rukundo biheruka kera? Kera. Nko mu myaka ingahe itambutse? Nshyizeho imyaka itatu. Imyaka itatu? Ubwo ufite imyaka cumi n'ingahe? Uzi imyaka mfite ingahe? Ndiyibwire. Kandi uyizi? Njyewe ngiye kugendera ku bivugwa navuga kuri under age. Still 17. Ubwo rero njye simbizi, wowe mbwira. Ambwire njyewe ubunani amagambo mfite yo kuvuga kabisa. Uvuze ko ubiheruka kera ariko ntacyo ubu ngubu ushobora kubijyamo bibaye ngombwa cyangwa not yet? Bibaye ngombwa. Abaye ngombwa. Umusore wifuza sasa ubu ngo yaba ameze ate? Umusore nifuza ni umusore. Hari umusore witwa My Neighbor. My Neighbor? Ushatse kuvuga. Nyine niko hitwa. Ehe. Niwe nifuza. Ahubwo ngo bigiye gutuma shaka mu ba neighbors bawe ufite ndebe uwo musore. Wumva imyitwarire yakagoye kuranga umukobwa ari w'umunyarwandakazi wowe aba aricyo dusorezaho? Ndibaza ko abantu tuze turi abantu kandi abantu nibo bashyiraho ngo umuntu agendere kuri iki kuri iki. So niba abantu bakira wenda baravuga ngo umukobwa agomba kumera gutya, generations zigenda zitandukanye. Niba abakobwa bakira si bambaraga ubusa ariko ubu twebwe turambara twikwiza, ariko hatangiye kugaruka ibya kera byo kwambara ubusa. So ndizera ko nago nagusubiza ngo bigende uku nguku kuko bigenda bihinduka. Bigenda bintu ntabwo biri stable. So far wowe nyine uko wiyumva aka kanya umwana wawe? Ngomba kwitwara nk'uko nitwara. Umwana wawe uramwerekeza nka hehe noneho? Azambare gute? Azitware gute? Turo dusoza noneho. Umwana wanjye azitware gute? Umurage wa umwana nk'uko bikwiye. Nk'uko bikwiye kuko Imana izamuragira ari uko. Wowe nta ruhare rwawe uzashyiraho? Ushaka kumwigisha ikintu ariko nagikore. So Imana niyo izamufasha. Okay. Shazz, reka tugushimire cyane, ngushimire ikiganiro gito umpaye. Thank you so much. Nawe urakoze cyane. Thank you. Gasaro TV.